Rwose nabonye data aturuka muri prison. Nararungurutse muri uwo mwenge w'izo mbaho, mbona data arinjiye mu modoka, bamusunika bamwaraza, mbona Reverend Mahota arasohotse, bamwaraza bamusunikira mu modoka. Ibyo byabaye ndeba n'amaso yanjye. Imodoka irakomeza, igakomeza, tutazi iyo batujyana, ariko tugeze ahantu bita Kamanyola, ni ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda. Aho niho ababyeyi bacu bashiriye. Imodoka imaze guparika aho, batuyoboye bereka abagabo ko bagomba guca aha, abagore bagomba kwinjira hano. Uko niko byagenze. Umwana wese wururutse imodoka agakurikira se yapfanye. Umwana wese wururutse imodoka agakurikira abagabo aho binjiye, uwo ntiyagarutse ukundi. Mu mwanya mutoya habayeho kudusaka, basohora umwe umwe muri iyo prison. Ubwo ndavuga prison y'abamama. Umwe umwe, umubyeyi umwe umwe bamusaka, ntibamusigire habe n'akantu na kamwe k'umubiri. Bagasaka umubyeyi imbere y'umwana umureba. Umubyeyi akambutswa, yarazwa, yirukanswa, yambaye ubusa ku manywa. Tureba hakurya y'aho twari turi, twahabonaga abasirikare benshi cyane, tutazi ko ariho mu Rwanda, twibwira kuko hariya hariyo tugiye kurangirira twese. Baradusaka twese uko twasatswe nyine, ababyeyi n'abana, basagaga buri muntu ku giti ciwe, bamwaraza. Twebwe rero abana b'abahungu bahuma amaso, kuko itegeko ry'icyo gihe ryaravugwaga ngo n'inda iri mu nda yicwe. Bamwe muri njye, nanjye ndimo, twambutse dufubitswe ibitenge kugira ngo tubashe kurokoka. Turashima Imana yabanye natwe muri urwo rugendo, turashima Imana yadutabaye nubwo ababyeyi bagiye, ariko kandi twebwe twarasigaye kugira ngo tuzajye tubariza inkuru. Bakatubwira ko batujyanye iwacu mu Rwanda. Ayo niyo magambo yakoreshwaga icyo gihe. Nari muto, ariko kandi nararebaga. Tumaze gukurwa mu rusengero, batujyanye ahantu bita Ibaraka, batujyana mu ibohero. Bari babiteguye, turaharara, ariko tuharara ducumitwa amagambo mabi cyane. Ariko Imana ibana natwe, Imana ibana natwe, Imana irigaragaza. Twaraye aho, bukeye bwaho badutondesheje imirongo mu gitondo cya kare, bagaca imirongo, bakavuga nk'umurongo umwe ni uw'abagore, undi murongo ni uw'abagabo. Iyo mirongo yerekezaga kuri Tanganyika, ku kiyaga cya Tanganyika. Aho bari bateguye icyombo cyangwa se ubwato cyangwa ibote itujyana tutazi aho tujya, tutazi aho twerekezwa. Twaragiye ko kuko iyo mirongo yari itonze, twerekeza ku kiyaga, tuhasanga ubwato babutwurizamo twese, ari abana, ari abamama, ari abagabo. Mu by'ukuri muri ubwo bwato twarakandagiranaga, gukandagiranaga kabisa, ubwato buto bufunganye cyane. Ndetse abazi amato y'iwacu, hari ukuntu bagendaga bayapamba amapamba kugira ngo amazi atinjiramo imbere. Mu by'ukuri tumaze kugera muri ubwo bwato, bwaratujyanye, hari mu gitondo, butwerekeza iyo tutazi, ariko tukumva baravuga kuko tujya Buvira. Tugeze mu mazi hagati, urugendo twagombaga gukoresha amasaha make cyane abaze, urugendo twarukoze iminsi 2, iminsi 2, kugira ngo batubabaze, bagere ku ntego yabo, batwice kuko babigambiriye. Tugeze mu mazi hagati, twagiye kuhagera rwose umugoroba urimo uraba. Twagombaga kuba twagejejwe iyo tujya hakiri na kare cyane. Bigeze hagati rero, imoteri ijyana ubwato hari aho yageze irapfa, irapfa, amazi aba mu muhengeri mwinshi, ubwato bukajya iyo bushaka, rimwe na rimwe bugashaka nko kutwubika. Ariko niyumviye muri uwo mwanya, numvise umuntu avuga Ikinyarwanda mu bwato twarimo, kandi mu bari badushoreye, numvise abwira ababyeyi, arababwira ngo nimukore cyangwa nimubwire Imana yanyu ikore iyi moteri kugira ngo tubashe kugenda, nimutabikora mwese mugiye kurohama muri aya mazi. Ayo niyo magambo bakoreshaga muri ayo mazi. Kugira ngo babiherekeze neza, babishimangire, bafataga n'abana batoya, barumuna bacu, bakabafata nk'aha mu rutugu, babareretesha muri Tanganika. Ibyo nabibonye n'amaso yanjye. Mu mwanya mutoya habaho guhamagarana mu bari badushoreye n'abo twari dusize Uvira, ubwo ndavuga abicanyi. Numva baravuze ngo ba Banyarwanda bishe ngo imoteri, ngo none tubagire gute? Ibaraka barahamagara ngo nimubagarure, ngo twerekereyo dusubira Ibaraka. Ubwato buraka, turagenda dusubira Ibaraka. Bwije rero, nibwo batubwiye kuko mugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ubu bwato bwanyu bubajyane, bubagezeyo. Nibusubira kugira ikibazo muri hagati mu mazi, turabamenamo mwese. Ababyeyi barasenze, bamaze gusenga ubwato buraka, turongera dufata urundi rugendo. Rero dusa n'abatangiye kira ku iporo y'Ubuvira. Ntabwo twari tuhazi, twaje kuhamenya aho dukuriye. Ku iporo rero ntibadushize ku nkombe, oya, twagumye mu mazi kure cyane, aho byenda n'ushobora gutekereza kuba hari icyo yakora atabasha kugikora. Urundi rugendo rero dusa n'abatangiye, nibwo twagiye direct duhurukira ku iporo y'Ubuvira. Ntabwo twari tuhazi, twaje kuhamenya aho dukuriye. Ku iporo rero ntibadushize ku nkombe, oya, twagumye mu mazi kure cyane, aho byenda n'ushobora gutekereza kuba hari icyo yakora atabasha kugikora. Haje umusirikare mukuru. Niwe wavuganaga n'ababyeyi, ababwira ko batashye iwabo mu Rwanda. Mu mwanya mutoya haje ikimodoka. Hari ibimodoka byo muri Kongo bya kera by'amakamyo, byasaga n'ibyubakishije imbaho. Iyo wabaga urimo nk'imbere, washoboraga kurungurukira mu mwenge w'imbaho. Iyo kamyo niyo batwinjijemo, baratujyana, batujyana batwerekeza iyo ababyeyi bacu bamwe bari bafungiye, harimo data, harimo Reverend Mahota n'abandi. Mu by'ukuri tujyanywe rero tugana aho ba data bari bafungiye kugira ngo dukomezanye urugendo. Rwose nabonye data aturuka muri prison. Ni nako nanjye nabitekereje, ndiryamira. Maze kuryama, numva n'amabombe, numva noneho bitangiye kuba hafi. Ndavuga: "Ibi ni ibiki?" Nicyo gihe nabyutse nsanga muri umunange wo hagati niwe babanje kurasa, bamurashe mu mutwe. Hanyuma bamaze kumurasa mu mutwe, ndebye hakurya nsanga wa wundi muri wanjye wa kabiri yagiye, ntawe uhari, yabyutse ariruka, nta muntu yabwiye. Ngerageza gukurura wa wundi, nsanga ahantu twari twaryamye hose ari amaraso. Ndasohoka ngiye kureba muri icyo cyumba, ariko nkiri aho numva papa yari yirutse aragaruka, yibuka ko iyo yagiye yasize abana. Yari yagiye no ku bitaro, agezeyo asanga nta mwana we n'umwe uriyo, aragaruka. Yageze ku muryango niyo bamurasiye, apfuye gukandagira ku muryango bahita bamurasa. Numva asa n'umuntu uri gusamba. Mama yari akiri aho ari kuganira nawe amusaba imbabazi, numvaga nk'aho bari gusabana imbabazi. Hanyuma nsohotse nsanga yarangije, mama nawe ari kurira ari gusohoka. Agisohoka babatera grenade, yari ahetse umwana, ibagwamo hagati, umwana umutwe usa n'uturitse, bagwa aho ngaho. Ndiruka njya mu rindi hema rikurikiraho, ngezeyo nsanga abantu bashize. Ndatinze, nagumye aho umwanya muto kugira ngo ndebe uko abandi bica abantu. Nabonye aho ababyeyi batwikwa, nabonye aho abantu batemwa, abantu barishwe urupfu rw'agashinyaguro, bavugaga indimi zose: Ikirundi, Ikinyarwanda, Igiswahili. Baririmbaga, bari bafite ingoma, bari kuririmba, baririmbaga indirimbo z'Imana. Nabuze papa wanjye, mama wanjye n'abarumuna banjye babiri. Iwacu twari bane, dusigara turi babiri. Reka nongere mbashimire ko mwaje kwifatikanya natwe, shimire n'aba bacitse ku icumu. Ndashambwire abatwishe ko tukiriho, twabaye abagabo, dufite abana, ntago batumazeho, turakomeye, ntago duteze kwihorera, ariko dushaka ubutabera. Murakoze.